Yamba rwose, ibyo ni ibintu nikuyemo, ni ibintu ubuzima, biriya ni ubuzima bukomeza bugenda. Bareba amahoro. Kuraje kandi. Amahoro, amahoro. Kuraje, kuraje. Hari turi kumwe. Uzashake sha, uzashake mbona usigaye ukora Cyane mbona rwose. usigaye ukora neza rwose, Nawe ukorana gerageza, ubushake. turi kumwe. Nakuganiriza uburyo wahinga neza. Nanjye mujyanama w'ubuhinzi yaje kunganiriza, babonye ku kigo nsigaye mpinga, ibintu byose mbikora neza. Cyane. Ngaho ramba ramba. Nanjye mu kanya njya mu mahugurwa. Nazo ni imbwa tuzi. Nasanga agira ndabona ikirere cyane. Nta kundi sha, nyine tugomba kwihangana. Ibyo imbwa se ni akazi ka imbwa nyine, niyo ngiyo nyine ngomba kugomba nkiyubaka, nta Ukuntu byagenze? Ibiki se ubishyize? Njyewe ubundi umugore wambara bose pe, naramujyanye. Ari hehe? Ari hehe? Ari hehe? Ariko nta muntu nzongera kuzana amaso uko byagenda kose. Umugore wa mudugudu nawe mbone koko, ariko ntacyo iyo kujya cy'amavena nkubuka nkubuka nkubuka, ntawe uzongera ku Nawe ndaza kugushaka. Umeze neza, urakomeye se? Kambona amaso ari mashyashya ra. Ahubwo se wari waragiye? Eh? Ko wavuze wari waragiye? Uranzi? Njyewe uranzi? Wari waragiye. Ko nakuzira. Ndakuzi. Njyewe uranzi? Njye ndakuzi. Njyewe nta muntu nziranye nawe umeze gutya ra. Ahubwo se waje ryari? Njyewe se? Njyewe se mfite amakuru yanjye? Umugore wawe baramutwaye. Ntabwo se utuye inaha? Iyi ni amakuru ndayafite neza ko Ahagana bamutwaye. hehe? Ariko nyine urumva nubwo wenda nakuzi nyine mbonye nakuzi aho wawe nyine hari ukuntu si ufite agatelefone? Ndagafite, ariko n'ubundi umugore wawe baramutwaye. Nyine, Nta umva kundi, nyine. niyo makuru nari Nyine, umva se, ngufitiye. None se ugiye he? Njye ndagiye. None se waretse, urumva basi nishimiye nyine uburyo imeze. Nabemereye, ntabwo nasubiza inyuma. None se ubahagana he? Bari hano hafi karitsiye, amakuru yawe ndayafite neza. None se twabonana ryari se? Tuzabitegura. Ariko uri mwiza, nta kibazo. Urakoze. Kibuno inzobe, dore we. Nawe nzaza kugushaka, ariko ubwo banshinze mbaraga we ninkutwara nanjye ntawe uzakuntwara. Dore we kibuno we, mama we, ifata akagika kanda wowe, mwana we, waryoha wowe kabisa, we nakubonye we. Abagahe. Uraho? Uraho mugabo? Urakomeye? Hagarara. Amahoro? Wari warabuze ra. Komera, komera, komera. Ndakubona, ndakomeye tu. Uri mu murima? Nkunda hinga nyine turana ki meze. Ni amahoro re, nimeze neza. Wewe waragiye urabura, uzi ukuntu twakubuze inaha? Yewe se? Inaha twarakubuze. Noneho umugore yaragushakishije, ewana yari yaranishakiye n'undi mugabo. Yari yarishakiye pe. Nta muntu wese erega. Iki se wowe iyo ugenda ugasiga umuryango wawe, ntunavuge ngo ugiye ahangaha, uba wumva wibaza iki koko? Mbwira nawe. Ega wowe waragiye urahera. Wari waragiye hehe? Mbwira nawe, mbwira. Ariko se umugore bwo wamusanzeyo? Umugore? None se erega umugore arahari, ariko nagiyeyo. Wagiye nyine wamusanzeyo? Namusanze. Buriya rero uko ubona hinjiyemo undi. Hinjiyeyo undi mugabo. Hinjiyemo undi kabisa kabisa. We waragiye wigira umuntu uri aho ngaho, urigendera, umugore uriho n'abana urabasiga. Ewana, umva ko bitakureba ko hari inkwakuzi yaraje cana. Ayo maso amazemo igihe kingana? Ego ko dore uku kwezi kumwe, abiri, Indara iramuburira. Agiye kuba amezi 3 yose. Sawa. Agiye kuba amezi 3 kabisa. Harya urimo urahinga hano se? Ni nayo ndimo ndihingira rwose. Iyi Dore myumbati ni iyawe? urabona ko igihe nyine cy'ihinga, dore n'ikirere. Iyi Dore myumbati bimeze. yose ni iyawe? Aha hose ubona kuzamuka ari haruguru hose ntari bitu ni mu kwanjye. Ndumva Kugera ari hariya byiza haruguru. noneho. Ndahari ntaho nagiye, nuko nari ndi mu kazi, ubu nari ndi mu Ujya mu kazi ntusiga ubwiye umugore ngo ngiye mu kazi, ubu ureba Byarantunguye Byaragutunguye ku buryo njyewe. utanamumenyesha. Ariko muco, ndibutse pe, ndibutse wa mugore wa Mbaraga nigeze numva ko yabuze kandi mwagendeye rimwe. Umugore? Wa mugore wamushyize, muco, wamushyize. Umugore wa Mbaraga? Wa mugore wa Mbaraga. Umugore wa Muco, Mbaraga? mbwira kandi ukuntu ureba biragusa ko ari we wamujyanye. Oya, mbwira ureke Ese kwishima umugore wa aha ngaha, dore Mbaraga? aho wagiye. Ese umugore wa Mbaraga njye najyanye, ndetse twarakoranaga? Mwaburiye rimwe. Abantu Mwese muzagira mugendera iminwa. rimwe. None Dore se njye nakoranaga nawe? n'umunsi n'isaha. Ahantu nkorera ntaguhazi? Oya. Mbese njye nakoranaga Muco. nawe? Umugore w'abandi niwe wamujyanye. Nuko Muco, ubwo muraje tubwire. mugende ngo Mucoma yaje, ngo none ngo ubwo Oya, n'umugore wa Mbaraga bari Iyo mico barajyanye. ko utayigiraga, waje kurarurwa gute? Yewe? Wowe. Yewe, ntwara umugore wa Mbaraga? Wowe Mucoma nzi. Muzagende mu ndege. Ne, nuko uvuze. None se uvuze. niba njye nagiye mu kazi Oya, kanjye? nuko uvuze. Oya, njyewe nari nibe ubwo uzahano ndi gukora, ariko ubundi Wari uri njyewe nari gukorera. ndimo ndakorera za Gisenyi, nambuka Goma, Oya. hehe hose. Oya. Njye naho ngaho nagiye niho nagiye gukorera, ubu ndava Gisenyi nkambuka Goma na Bukavu njyayo. Gisenyi. Kandi uriya Gisenyi. ntabwo nzi akazi ke. Urukumva kuba twaravuganaga kuriya ntabwo bivuze ko namujyanye aho nagiye hose. Uzi ko nibutse ko Nuko niho wari byagenze. waragiye. Rwose niho nari ndimo ndakorera. Ndibuka neza ko n'umugore we na Mbaraga ubwe barabishakishije, baraperereza neza, basanga mwari mwaragiye Igisenyi. Kumbi mwirirwaga muri Igisenyi muri koga ku mafi no ku mazi. Muco, urafashwe. Muco, kiraguhamye pe. Njye nogana nawe ku mazi? Kiraguhamye. Mbese akazi nkora niko akora? Oya, ntabyo akazi ukora. Wari warajyanye nawe ku Gisenyi, mwirwa mwoga ku mazi nawe, twamenye ko ari hari. Niko. Izo nkuru zanyu Oya. muzivana he? Muco, None njyewe wisubireho. nari ndi mu kazi kanjye. Oya, Aho yagiye wisubireho. ntabwo mpazi. Oya, Cyokoze reka wisubireho. nkubwire, nigeze kumubona. Ngaho mva. Ntabwo ariko twari turi Ikigaragara kumwe. cyo waramujyanye, ikigaragara cyo waramujyanye. Ikigaragara cyo waramujyanye. Ahubwo vuga ahantu ari, tubwire Mbaraga ajye kumuzana. Eh? Iyi, Ese vuga kuba ahantu ari. naramubonye ndimo ngenda, ngenda ndi mu kazi Wamugize kanjye. umugore wawe? Eh? Wamugize umugore wawe? Wamugize Ah, umugore umugabo wawe? Wana, kankubwize ukuri, cyakoza pe, Mbaraga aramutse nakura aragucocagura, Ako se ubundi reka mbanze Kankubwire. Ese ubundi se turi inshuti? Nkugiriye Njye inama. Wowe Njyewe pe, ntabwo ndi kuko umunyacyaha. naramuka Ni iki kinkinze akubonye. icyaha se ubundi? Ni iki kinkinze icyaha? Ih, Njyewe nta wowe. mugore wa Mbaraga natwaye. Nimba yaranagiye, ubwo yajyanywe n'abandi cyangwa yagiye ku giti cye Oya, cyangwa bakaba kamwihorere. ubundi se waba uri umugore Njyewe mwiza ntacyo nk'uriya nabona. ukikomeza kuba. Reba nimba yaranagiye, Oya, ahubwo genda. mumubwire azashakishe. Wakoze amakosa. Oya, nta makosa njye nakoze. Oya. Ako se ubundi reka Umuntu mbanze w'umugabo yakora ibyo? Oya, Ufite genda. umugore mwiza nk'uriya. Oya, genda rwose, ayo ni amakosa. Oya, genda. Oya, ntabwo mbyumvishe. Sawa nyine. Akazi keza. Ipu, ubwo se wungutse ikira? Eh? Sawa, akazi keza. Ubwo wungutse iki? Yewe, uriho kurusenya gusa gusa, kanikorere, naho ibyawe ndumva ari hatari. Gusa urabona ariko karanitahira yazabishobora. Yewe, nitahire. Imyaka bakayibagara neza koko. Niyo mpamvu rwose imyaka yanjye usanga ibintu bigenda neza. Akavura kamaze kugeramo, ubu byatunganye rwose. Akavura kamaze kugwamo byatunganye tu. Mukomara. Amakuru se? Umeze ute se? Urakomeye? Urakomeye ndaho. Komera komera. Wari umeze ute? Cyameze neza urebye nta kibazo. Ngwino twegere hano hino gatoya. Hano ndabona ari mu muhanda w'abantu. Aho se? Mpagaze hano nkubaze n'amakuru. Numvise ngo waragiye ngo nari naragiye iyo ngiyo za Gisenyi, iyo ngiyo nari ndi gukora za Goma hose ku mupaka nkambuka. Ugenda ukajyana n'umugore wambaraga se wabitewe n'iki byagenze gute? Niyo nkuru numvise. Umugore wambaraga njyewe se amakuru baguhaye ni? Oya numvise ariyo rwose. Njyewe Mucoma. Kandi ndabona usa nk'umuntu wabikora rwose. Reka mubwire. Kumva nakubeshye ntabwo namujyanye. Ahubwo njyewe hari ahantu najyaga mpurira nawe. Nkamubona ndi mu kazi. Ubwo muhora mugira mute? Oya. Njye nabaga ndi mu kazi kanjye nawe ari mu kazi, nimba yarabaga ari mu kazi, nimba njye nabaga nzi yuko banimukiye y'ubundi. Ariko kumujyana byo oya. Oya ndabona usa nk'igihehesi rwose wamutwara. Njyewe se abagabo rwose nyimwizera abantu nkamwe. Erega ndanarengana buriya uzagenda ubaze neza. Niwe wahemukiye Mbaraga koko? Njyewe se niwe wahemukiye Mbaraga? Erega nawe urandenganya. Njyewe nabaye inshuti nawe. Ukuntu usa neza uri umusore mwiza. Oya ariko ndi mwiza njyewe. Ukabona ugahemukira Mbaraga. Oya ariko ibyo byo byikuremo. Urikumva? Ahubwo se amakuru yawe? Amakuru yanjye ni meza. Urakomeye. Umagaritse nari ndimo nirukanka ngenda gutya. Ubwo ndagira ngo ninza guhindukira nta kibazo turaza kuvugana. Hari ikibazo se? Mu rugo se si hano mbonye uturutse se? Oya nta kibazo. Nawe ubuhemu bwo kuri njye nta burimo, barambeshyera bariya. Rega bariya iyo babuze icyo bakora nta kindi bavuga. Bagushyiraho ibintu by'amakosa uba utazi. Mbega akagabo k'akaraya. Wabonye ukuntu kanyirebeshwagara. Ewe. Yewe ni akaraya koko, niwe watwaye umugabo umugore wambaraga koko. Ewe. Ibitoki bimaze kumera neza hano, imyumbati araga rwose nta kibazo mbaye. Ramba. Urakomeye. Yego. Ah, umeze ute? Ni sawa ni sawa. Urakomeye. Ndakubona rwose uraryoshye. Ariko usigaye uhinga cyane. Aha. Ureba do. Ubu nyine mba mvuye kugahinga nyine, urabona ko igihe cy'itera nyine cyageze tu. Wowe usigaye ukunda isuka nkanya rwose. Yego ko. Haya, tugomba gukora. Umurimo ni kare. Tugakora kabisa. Umurimo ni kare pe. Abagore bakabona ibyo kurya, abana tugahinga, Wahora ni iki? tukajyana abana ku ishuri. Ujya ubona ukuntu mbyuka mu gitondo nkajya guhinga. Cyane rwose. Uri umukuraje. Ubu ngubu buriya nanjye buriya amaze gutera imbere. Rero kankubwire. Oh, nagize gutya nari ndi guhinga mu kare kare nyine mu gitondo, urabona ko ubu hamaze gucya. Oya, byo biragaragara wavuye kare rwose. Hamaze gucya pe. Hakeye. Ariko naje guhura na wa mu type Mucoma umwe wagutwariye umugore. Gusa ikintu nzi neza cyo, buriya ashobora kuba ariwe wamujyanye. Kankubwire ukuri, umugore wawe yaramujyanye. Bazanye se? Gusa uko nabibonye bari bari kumwe, bahanye nk'isi. Gusa njyewe nagiye kumukurikira nsanga mbona Iyo mbwa yirukanka. se, iyo mbwa ubwo se? Wowe umva, yaragiye do, yagendaga gutya nk'imbwa nyine iri ku afite akabuno nk'ak'imbwa iri gukata amakoro. Bwa bufaranga bwaramushiranye. Yewe we, yaragiye araho, umva. Karahoroswe. Sinzi ahubwo umugore wawe uko ameze, nicyo nazi rwose pe. Ntibazanye se? Nawe we nabonye ubwiza uko. Mbwa gusa Mucoma n'imbwa. N'ubu ngubu Kabona ushobora kabe kumanuka hano hepfo ukaba ubaguyeho. Kabona kabe nk'ak'imbwa kata ikorosi. Yora wa muntu. Aracucu. Ibyo Rwarampemukiye, wumva ngeze kure. Cyane rwose, ndakubona. Yasenye urugo, mba ngeze kure. Imishinga yanjye nari mfite gahunda yo korora ingurube, nari mfite gahunda yo guhingisha, nari mfite gahunda yo gukora za plan zose. Sinkuzi se? Ariko wari umuntu rwose nubwo mbona umeze neza, none dore umaze gushiramo disi kubera n'ibibazo. Ariko nyine ihangane, bibaho rwose, buriya Imana irakuzi. Ntacyo, ariko nyine Yewe nanjye nyine ubwo gusenyerwa nanijiriye mu bamutiza murima. umuhoro kuva yaremeye bakajyana, ni igicucu, ni ikigoryi. Nawe bwo yabaye imbwebwe, ni imbwebwe kazi. Nawe urabyumva. Ubwo nyine njyewe namaze kubibona, ndagomye ndiyubaka. Nawe yambwiye ko yari yaragiye Igisenyi hahandi Yaje n'imodoka se? Yaje ni Imodoka, igare, imodoka. Ateze. Ahubwo amakuru mfite neza ni uko yaje ku gikamyo agafata akagare ageze muri karitsiye. Mwihorere, njyewe ibyo si bikindeba. Ngomba kwiyubaka nkiteza imbere n'urubyaro rwanjye, ngomba kubaho kandi nkakira. Cyane. Ramba rwose, ibyo ni ibintu nikuyemo, ni ibintu ubuzima, biriya ni ubuzima bukomeza bugenda. Sawa rero, amahoro. Kuraje kandi. Amahoro, amahoro. Kuraje, kuraje. Twari bituri kumwe ariko buriya. Uzanshake sha, uzanshake, mbona usigaye ukora Aha. ukora Cyane mbona rwose. usigaye ukora neza rwose. Ngaho gera Ukorana ubushake. turi kumwe. Nakuganiriza uburyo wahinga neza. Nanjye mujyanama w'ubuhinzi Ubu ngubu nyine. yaje kunganiriza, wabonye ku kigori nsigaye mpinga, ndorora, ibintu byose mbikora neza. Cyane. Ye, ngaho ramba, ramba cyane. Nanjye ubu mu kanya ndajya mu mahugurwa. Nazo ni imbwa Nasanga hagera, dore ndabona ikirere cyahindutse. Nta kundi sha, nyine tugomba kwihangana. Nta kundi. Ibyo imbwa se ni akazi ka n'imbwa nyine, ni iyo ngiyo nyine, ngomba kugomya nkiyubaka, nta mpamvu. Byihorera, ibintu ni danger, ariko hari ahantu nkubwije ukuri haba imbeho. Sha, ni danger. None se nawe wari ubayeho nkanjye? Sha, ubuzima bwawe nari mbayeho nabi. Noneho reba nawe gutuka ku wa mbere by'ibijumba kugeza ku wundi wa mbere, ugasanga niba bagucishijemo bagwaye n'ako gaciro, barabura ako karushe kamwe. Nta Igitarama ntabwo ari ahantu. Njye nyine byagenze nabi, urumva nanjye nari naragiye pe. Wamaze kugenda nanjye mpita nigendera, urumva ndagenda, kuza byambereye ikibazo. Naje sanga papa, urumva papa nawe nyine asanga ari wenyine. Icyo gihe nasanze arimo anahinga, nanamusanze mu murima. Papa nyine agenda amusanga, turahinga, gusa ntabwo namufashije bikabije, twese tunataha. Ariko nyine nkomeza kumubaza uburyo mama yaboneka. None nanjye rero niyo mpamvu nakwicaje aha, twige ku kibazo cy'uburyo twabona mama. Oya, ibyo byo ntabwo byaba ari ikibazo, tugomba kukiga ikibazo, umuti ni twebwe. Umuti urava muri twebwe. Ariko ibyo bintu dukwiye no kubishakira igisubizo. Akubura reka nkubwire, mfashe uruntu rwashimuse mama, narupfunyapfunya mana yanjye, none nkahita mbereka uburyo igitarama banyigishije. Oya, uwo ni umujinya uri muri wowe, uri muri jye ntabwo uwuzi. None se ubu reka nkubaze, ariko wabonye uburyo papa yahise atangira kudufata? Se papa nyine. Aragenda ajya kunjugunya iyo ngiyo. Oya, nimba ari uko naje musanga ari wenyine, ni kuko ngiye neza aranishima, akomeza anyereka urukundo nk'urwo yanyerekaga. None rero sinzi yewe nanjye, niyo mpamvu rero tugomba kumwumvisha ko tugomba gushaka mama akagaruka mu rugo. Yakongera kwinanirwa cyangwa yakongera gushukwa n'abagabo bakamujyana, tugahita dukaho tugashyira agapira hasi tukabana na papa. Ah, isi icyo gitekerezo mpaye ari cyo. Oya, wibitinda kuko tugomba kurara tubikoze uyu munsi. Iri joro? Uyu bivugana mama we tugomba kumushaka. Okay, nese ngambwire, nese basi nta nubwo waba waramubonye agiye nko guhaha? Mama ntawe umva, ariko wareba wa muntu w'inshuti yanjye wa wundi, urumva uriya akunda kuba ari Ah, mushuti, bimeze bite? Ah, sha, bimeze bite sister? Cynthia wacu, bimeze bite? Muvandimwe rero nari nkuzaniye amakuru ashyushye. Okay. Bimeze bite se? Arababaje ariko aranashyushye. Abaje gute se? Sinzi cya kinyarwanda ngo ni mucoma. Oya, utamubwira. Uzi ko mucoma mwibutse? Cya kindi cyasimbutse mama wanyu. Ubu ngubu kiri inaha. Baburetse gato, baburetse ngo cya Mucoma. Ese umubonye ahagana hera? Sinakubwiraga. Ari inaha. Sinakubwiraga. Ahubwo Nahita njya muze kumuhuta tujye w'umujinya kumureba. wose mfite. Atubwire aho mama wanyu ari. Ako se barazanye sawa waba? Oya, turamufata aratwereka aho mama wanyu ari. Ako Arahatwereka. Oya, ibyo tugomba kurara tubikemura. Uraho neza. Uzi inkuru mugenzi wanjye nzaniye? Uzi inkuru nzaniye? Reka reka. Yabonye mucoma iki n'iki Eh, n'iki, ngo mama. mucoma. Mucoma. Mucoma mwamubonye? Mucoma ari inaha. Ubu ngubu arahari. Arina. Ari inaha. Yabonetse. Yabonetse. None se umugore wanjye se? Ah, turamushaka. Bazanye se? Ntabwo tubizi. We wabiboneye? Njye nabonye Mucoma Umurasha. aratwereka ahantu umugore wawe ari. Eh? Akeneye gusubira Wamubonye he Mucoma? Ari inaha muri karitsiye. Ari mu kabari cyangwa mwahuye mu nzira? Namubonye agenda adandabirana yasinze, ariko bivuga ko akiba hahandi yabaga iwe. Oya, biriya bikote ndabica. Jye arabwira Ahubwo ahantu tujye mama ari. kumushaka. Reka tugende. Oya, mureka. Turebe. Turebe ahantu twamubona. Oya, ibyo byo mwibwira, Reka dushake tugende, tumushake tugerageze hakiri tumubaze Tugomba kugenda. aho yaba ari. Aho yaba ari, aho yasize. Ubwo ni ruguru ku isantere. Turajya ku isantere. Ahubwo nawe sinzi ukuntu munyuranywe. Ako Oya, reka tugende. Mapi ikurikira ni ugushaka ubufasha. Nidushaka tujye muri Vietnam, ariko tujye gushaka Mucoma. Tugiyeyo. Icyo tugiye Tuzane n'indege. kugukorera Ako kantu pe. ni ukumwe Oya, byara Ni ukumwemeza ikintu agomba ubundi kubwira nta ni ahantu bisigaye. yashyize Turamuvunira mu mama. nkokora no mu mavi. Ese ubu ibyo mwebwe muri kuvuga ko mbona nta n'inkoni Dushake abantu baraza baradufasha. Akubonye ufite Umuntu inkoni igikoresho akizana. Yakiruka we, genda. Ugomba kugenda. Ariko njye mubanze mumbwire ikintu kimwe. Ubundi yamutwaye mu buhe buryo? Njye ntabwo ndabyumva Oya. neza na neza. Yaramushutse. Wowe Mushukisha ubwo buburusheti yasaga hariya hepfo n'iki. Ako se buriya Mucoma koko ubundi buriya yari afite Aka se buriya. Mbaraga ibintu byamubaye. Oya, umva, reka ubwire inshuti yanjye. Turamwica ariko. Njye nakubeshye. Kubona ifoto Njye naje ahubwo ujya gusa nka wa mutipe Mucoma. Umva, aho tumubonera turamwica. Ni ukumuvuna. Biriya ni agahemu gateye ubwoba. Ahubwo tugende tujye kumushaka. Mushuti bacu. Dore za nshuti zacu. Salama. Uraho. Ni sawa, ni sawa. Bite se nshuti yanjye? Ewana salama, salama. Amahoro y'Imana rwose. Dore na yanika. Uraho neza. Mwikaza imihanda se? Sha, twari turimo twikaraga imihanda mwana, twigendera gusa nyine, ariko twari turi kuganira ku n'ino nshuti yanjye ku kabazo nyine. Mwese ko mbona utishimye byanjye? Mukeye muvuye? Hari akantu twabasaba ngo mudufashe, niba nta kintu kirenze mugiye gukora nk'abasani bacu. Urabona tugiye gushaka haduyi kandi nk'abavandimwe. Haduyi, haduyi, umva njye ndi maneko. Wasanga hari n'amakuru yaduha wakintu uyu muntu. Iwakinuye, njye mba mfite utumapu twinshi nabipanga. Uyu muntu ndamwemera cyane. Tubwire man. Mba mfite utumapu twinshi nabipanga. Muco. Bitewe n'uburyo umeze. Si ukazi ka kajama se katwaye Akaji mama w'abana? kakoraga handi haruguru ku cyokezo. Katwaye mama w'abana. Ndabyibuka. Kandi noneho ubu ngubu Kakandi kajyanye umugore wambaraga. Kari hano karitsiye. Uzi ukuntu kanywa ibintu. Wamubonye? Kari nta tujye kugashaka. Ndashaka ko Ariko se, tuvugera. Namuzi ahantu arara. Ahantu ari nkunda kukabona muri karitsiye ruguru iyo, ntago ubu ngubu ahantu kari mu kabari ntago mpazi, ariko Uyu munsi mwamubonye? Iyo niyo uyu haduyi. munsi namubonye kare mu gitondo. Iyo niyo haduyi twashakaga. Ubufasha bwanyu rero sasa. Umva, ngenda bubemereye, ndagafata nanjye na bifu nge. Njye mureke Umva, mbashushanyirize ndamufata. mapu y'ukuntu tumufata. Turi abantu batandatu hano, tugiye gushaka haduyi. Nitumubona nyine ni gutya uhwanye, sibyo? Nono babiri aha baranyura ino nzira, sibyo? Kadukore mapu, kadukore mapu. Ahubwo tubikore none. Tugendere rimwe. Oya. Kajya Nitugendera ahura na rimwe. babiri ko kabavunagura. Tugendere rimwe. Kariya kantu wasanga kanywa n'ibitabi. Niruka ngenda karya jida ku izina Tugendere ry'Imana. ahubwo hamwe tujye. Ntago yansika. Icumi yanjye. Tugendere hamwe tujye. Ariko rero nabonaga icyiza twagenderaga mu Tujye makipe. kumureba. Mbonara aragana arabavumba, Nzajya ngenda mbakwepa, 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 aho uzafata Njyewe icyo nzi cyo Mbaraga ntazambona. Nta muntu mbonera, mbonye hari ah, ntabwo ari we. Ariko ntabwo ari we. Uko byagenda kose nzabakwepa pa, nta n'umwe uzamfata, kandi aya tuzagira nayo ni mbirimbiri jye namwe bariya bana babwiye bazajya. Yeah. Agenda kose nzabakwepa kandi ntawe uzamfata. Mugore abandi. Ibintu biri umugore w'abandi, umugore w'abandi. Mureke tukibaze neza, mureke tukibaze neza, tukibaze neza. Haguruka. Umugore w'abandi ari hejuru. Mama ari he? Umugore w'abandi barakwica name. Mama w'abana, umugore w'ambaraga, umugore w'abandi ari he? Umugore ari he? Ubu njyewe umugore w'abandi ari he? Shyira amaguru hasi vuba. Uramuzana, mureke mbabwire ahantu. Bibwire wirira neza, ubu uri kundusha agahinda. Ari wowe watwaye mama. Iyi mbwira ari he? Mureke mbanze mbabwire. Mu magambo makeya, wowe Ashaka gucika, ashaka gucika wamubwira. Cyaducika ubutaha. Mureke amaguruka mbabwire. Oya, vuga uri hasi ya nkoni. Basi reka mvuge, mumfashe amaboko yo. Mumfate yo. Mumureke uravuge neza. Inkweto zanjye mureke mbanze nzambaye. Oya, njye ntago. Njyewe mureke mbabwire. Aho mureka tubwire noneho umugore wambaraga ari. Umva mani. Dore ko kiriya nk'inturumbu. Nyine njye Umugore wambaraga ari. Ubundi dore ukuntu byagenze. Ibiki se? Wamushyize. Njyewe naho njye nyine. Njyewe ubundi umugore wambaraga Ari hehe? Bose pe naramujyanye. Ari hehe? Ari hehe? Umujyana, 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 waramushatse. Noneho ni wowe. Basi mureke mbabwire. Oya, waramujyanye. Mureke mbabwire. Oya, waramushatse. Waramushatse. Ari hehe wowe kajyana Namushatse nk'uwakabyara. Urinde. Njyewe ni ukuri nta wundi nzatwara. Ugarutse gutwara na mama? Urakireba. Ugarutse no gutwara mama. Ugarutse gutwara mama. Mana. Uje gutwara. Njyewe Uje gutwara. Njyewe ni ukuri nta wundi nzatwara. Ugarutse gutwara na mama? Urakireba. Ugarutse no gutwara mama. Ugarutse gutwara mama. Mana.